Yes, nkuko musanzwe mubizirero half time tuba dufite abantu dukorana nabo ahangaha rero turi nyuma ya stade ya Kigali urabona aho amakipe yinjirira aje gukina umuryango winjiramo rero uteganye na hitwa kuri Retrovise Sportif ni kantine nziza cyane ni kantine irimo ibintu byose bakinyi bashobora kuhitabaza bari kipera bashobora kuhitabaza bavuye mu myitozo bakabagira akantu bafata arimo ibintu bikonje bishyushye ibintu byose babihari nta kuvuga ngo wenda niba uri umukinnyi runaka ndi bakame wenda ntaha inyamata inyota irangirana inyamata ushobora guca kuri Retrovise Sportif ni nyuma ya stade ku muryango neza winjira muri stade aho amakipe yinjirira uhita ubona Retrovise aho ngaho rero niho hantu hambere warangira umusportif ukeneye kugira imbaraga ndetse ukeneye kugarura imbaraga yakoresheje mu kibuga. Yes, ni half time rero tukaba turi muri cya gice cyacu tuganira n'abastari batandukanye bafite aborora na siporo abayikurikira abayibamo abayikora nk'akazi umunsi rero turi kumwe n'undi uyikoramo nk'akazi uyibamo nk'umurimo we wa buri munsi nubwo muri ino minsi bitari gukunda aratangira twibwira kugira ngo dukomeze n'uyu twategwemo ikiganiro reka tukwakire. Murakoze banyita umwari wa Seduja ni umukinnyi wa AS Kigali. Twibwire nyine utubwire uti wenda nitwa umwari wa se wenda ndubatse se cyangwa wenda mfite ubukwe muri no weekend gutyo twibwire kugira ngo n'abatakuzi cyangwa se n'abakunaga ariko badafite amahirwe kugira ngo bakumenye nabo bagire ikintu bakumenya. Ndi umukinnyi ntabwo nubatse. Ese ko ufite ubwoba? Ntabwo mfite. Ni isoni z'abakobwa? Utubwire kuri umukinnyi tubwire ukina uwuhe mwanya donc utubwire nyine uko ibyo kintu ushobora kuba umunyezamu ushobora kuba wenda uri umwataka ushobora kuba ukina hagati donc abatakuzi basobanurire nyine ibi n'ibi n'ibi. Nya futuboro nyine ndi umwataka ku mpande cyane cyane iburyo cyangwa ibumoso n'aho ngaho. Aho wisanga ni? Cyane ni ibumoso kundyo. Nyuma watangiye gukina umupira ryari Duja? Natangiye ni gapifo. Ubwo hari nka ryari? Kuri mfite imyaka icyenda umunani gutyo. Hari nko muri bibiri kangahe gutyo? Ndabyibuka. Ubwo ufite ingahe bigufashe? Niba wari ufite imyaka icyenda? Ngiye kuzuza makumyabiri, mu kwa cumi n'abiri nzuzuza makumyabiri. Ubwo uravuga ngo hashize imyaka cumi n'umwe utangiye umupira. Bivuze ngo hari bibiri n'icyenda. Nibwo watangiye umupira watangiriye he? Ndi umwana nyine muto nakundaga gukina mfite basaza banjye twakundaga kujyana gukina cyane muri karitsiye ibintu nk'ibyo ku ishuri nyine baza kundeba bakavuga ati hari umwana ukina uko hari runaka hari umwana ukina ngiye se nari nzi ko abakobwa bakina numvaga nyine gukina bisanzwe byo kwishimisha ngiye baza kundeba mu rugo ngo ngwino tukujyane mu myitozo nawe se mu myitozo he kuko bari bambwiye ngo n'ugukina ahita avuga ati tugende turagiye barafite nka match nka mu gitondo nyine akongera urumva ntabwo nari mbizi ndavuga ati nta kibazo tugende mu myitozo tugezeyo umutoza abona ko mbizi ariko nyine akabona mfite imbaraga nkeya cyane ndavuga nta kibazo uyu mwana twamukinisha ejo ugende ubwire mama wawe na papa wawe kuzajya gukina ndavuga ntabwo byashoboka keretse nimuza mu rugo mukansaba baza mu rugo wa nimugoroba barababwira rero uyu mwana twamubonyemo impano mwamureka tukazajya kumukinisha papa aranga aravuga ati oya umwana wanjye ntabwo mwamujyana iriya mujya gukinira kuko hari kure nyine abarimu barabisabye cyane babisaba papa arangije aravuga ati nta kibazo mupfa kunzanira umwana wanjye ari muzima ubwo nyine nk'ejo tujya gukina sinayinzi ngo mu kibuga ngo habamo imyanya sinayinzi nyine gusa ngiye nababwiye ngewe nkina ntsinda icyo ushaka ni mwiza ni mwizamu barambwira urakina ku icumi ubwo urumva ngiye sinari mbyitaye ngo icumi cyangwa gusa ngiye numvaga ngomba kujya gutsinda mu izamu abantu twakinaga nabo bari bakuru nyine bari bakuru cyane biga mu wa gatandatu ari inkumi nyine noneho nyine urabizi umuntu akuguyeho angana kuriya ni ikibazo ariko gusa nari nzi kwirukanka ntabwo wapfaga kumbona ngo mfatishe tujya gukina niyo match ya mbere nari nyine niga mu wa kane bakajya banjyana gutyo nyine bakagomba kunsubiza mu rugo kuko bababwiraga ko nyine bagomba kunzana
birangira abo bakuru bavamo nyine njya mu wa gatanu urumva bamwe bigaga mu wa gatandatu urumva bari kujya muri secondaire none mpita mba kapiteni w'ikigo maze kuba kapiteni dutwara n'igikombe njya no mu P6 naho turakina nyine na 2011 nyine nagiye muri Vizira Academy entrainement niga mu wa gatanu twarakinnye nyine ari ukuntu ikigo gitsinda kigahagarira umurenge cyava mu murenge kigahagarira akarere gutyo tujya gukina ku Gisenyi tugeze ku Gisenyi bakora selection z'abantu bagomba kujya muri izo cadre d'entraînement tugezeyo baranselectiona tujya muri kampu tumarayo icyumweru bari abantu 30 bagomba gutwara 18 ubwo nyine muri abo 18 ndabonekamo tujya gukina I Rwamagana niho ibyari bubere abamanuza yose intara zose tugeze iyo turakina tuba ba kabiri icyo gihe batangaga ibikombe turangije nyine turataha nibwo nyine umusaza wanjye avuze ati ushobora kuba uyu mwana afite impano mvuyeyo nyine ahubwo ati ushobora kuba ashobora niba yavuye iriya akava ahantu bita mu bigogo akaba ageze Rwamagana bishobora kuba afite impano avuze ati reka muzane hari ikipe ziri naho I Kigali ntabwo nzi ko habaho shampiyona nyine y'abagore ntabwo nari mbizi ubwo nyine numvaga uko ngende gukina nuko nguko nyine biraho ibyishimo bikarangira ye bikarangira ntabwo numvaga ngo nzajya gukina ngo hano hakomeye ahubwo ngize mu gatandatu tukajya bambwira ati hari ikipe bitarambura ati wo rangiza primero zahita bakujyana bajyana umuntu ugiye muri secondaire ahubwo ati abantu nzahajya ubwo nyine turangije turi muri vacances y'igihembwe cya kabiri aravuga ati rero nuza muri vacances kuko yari atina nuza muri vacances nzakujyana hari ikipe bita Es Kigali y'abagore uzajyayo turebe kubishoboye nkajya avuga ati ngiye ndabishoboye umva nyine numvaga nta bantu barenze bandenzeho kumbe barahari none ubwo nyine turaza banzana hano nyinjira agashya kambayeho noneho uretse tube turetse kugera muri Es Kigali gato ahangaho tube tuhabitse noneho tuze kuhagaruka nyuma ibyo bigo wagiye ukinamo bagukuye ariko ntiwatubwiye wenda uwo mutoza wakubonyemo iyo karite yo gukina none tubwiye n'iyo primaire nta nubwo natubwiye n'ahantu uvuka umuntu njye hano ahantu navukiye mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Bigogwe niga ku kigo bita Rusho Arusha ahantu hejuru mu Bigogwe yo hejuru niho navukiye muri Nyabihu hanyuma niho wigiye izo primaire zose niho nazigiye nahavuye ndangije P6 nizo kuri icyo kigo kimwe bari kuzandya amafaranga rero baranenze kuri Gatsibo oya Gatsibo ubu turahatuye twarahimukiye ariko twahimukiye 2014 ntabwo ariho kavukire urumva bari kundya kimwe nka 2005 hanyuma uwo mutoza wakubonyemo uko washobora umupira yitwa nde ubu ngubu ari hehe bamwita Kamanzi Den abahe ayigisha ubu ngubu irambura icyo gihe se muzamuka muri izo selection mwari muri kumwe nta bakinnyi wenda mwari muri kumwe ubu nabo bagikina umupira babonye amakipe cyangwa ni wowe Imana yavuze ati izamuke hari undi twakinaraga hano muri Es Kigali yitwa nde yitwa Nyiramugisha Muhire ariko nyine nawe yabivuyemo 2016 oya ntuye arigarangije umwaka ushize niwe nyine twakinanye muri izo primaire anazana hano muri Es Kigali ariko yagiye ku mpamvu ze ntabwo ariko wenda bamwirukanye oya nta n'ikibazo yagize cy'imvune nta kibazo cy'imvune yari anabishoboye hanyuma icyo gihe muzamuka uvuze ko wenda bakubwira ko ugomba kujya warambura kugakomezaho no kwiga tubwiye ko wahise uza I Kigali no kwiga byarakomeje uko wagenda gukina warakomeje narakomeje uranayarangiza ubu warangije mu bijyanye n'iki accounting ubu ku ifaranga wari ba ubu uri umunye ushobora gucunga umutungo wanjye ahubwo wowe Es Kigali ntiwawushobora ubu uvuze uti wenda kuvuga ati wenda duja kuko hari abantu tuzi benshi biga bakina mu mikino y'intoki niko biba bimeze uvuga ati duja rero ugiye kujya ukina ariko
unawe kontabure y'ikipe nta kibazo nagafata nagakora cyane hanyuma uraza 2012 musaza wawe arakuzana ugumva urumva ko umuntu wakuzanye muri Kigali nawe avuga ngo nzanye mushiki wanjye urumvikana nawe ko atari umuntu woroshye arakuzana ati murebe sister wanjye murebe uko byifashe yarambwiye ati ntarumva twazanye yashatse umuntu kuko yari ari mu kazi aravuga ati rero munjyanire urebe ko ni umutoza bari bavuganye aramubwira ati rero hari umwana nshaka kureba ko abishoboye mu ndebere ubwo nyine aranyohereza turaza tuza kuri stade umuntu yaje kumbwira ati he ntunsebye aramubwira ati wapi ntabwo nagusebye twinjiye hariya muri stade twasanze ikipe igiye kurangiza imyitozo bari muri shooting bari gutera amashoti aremereye noneho umutima uba urakubise ahita ahamagara grafure aramubwira se abantu turi kubonamo nibo uri kutubwira cyangwa hari abandi bari buze nyuma yabo ngo ni abo ngabo mbese numva ndwaye mbese numva ngize ubwoba ndatitira wari wazanye n'inkweto se n'imyenda yego nari ntiyambariye bisanzwe nari yambaye inkweto isanzwe ntambaye n'agakabutura k'akajezi n'agapira nyine nta gikapu wazanye se nta gikapu nari nazanye urumva njye nje nko muri test ntago nari nje ngo wenda izi nkweto wari kuzikura waza kutubwira aho wazikuye kwa hano ubwo nyine ndamubwira ati ntago ari bari abantu se urabona ntago nabakina murabona se batanduta reba byo byonyine ishoti bari gutera njye ntabwo narivana kuri penalite nabonaga nyine bikomeye mpita ndarumbangiza ubwoba arangije aramubwira ati nabo ngabo nababwiye nyine nibo agomba kugira ute kujyamo ndavuga ati dore ko nigenje taba abantu bo noneho sinzi nabonaga bari batyaye bikomeye cyane ariko no ku myaka yanjye nyine ni ubwa mbere nari mbonye abantu nyine bakina b'abakobwa ukabona nyine bari mu kazi urumva njyewe numvaga ari imikino numvaga ba bandi babyibushye ukuntu mbacenga batazi kwiruka nkumva byoroshye nahise mbona ko bitoroshye nshaka kumubwira ngo twisubirireyo tubireke nawe ati twicaye hariya muri stade dutegereje nyine koce urumva bari bagiye gusoza imyitozo turamutegereza koce araza nawe nkimubona ndavuga ati ndapfuye ubwo nyine koce aravuga ko mwatinze turavuga ati twabanje gutega za bisi nyine ibintu nk'ibyo baravuga ati oke ngaho najya hariya turebe bagushyize mu kibuga banshyize mu kibuga mbese bamereza baro ako kanya ati genda ufate baro hariya ndangije nyine ndayifata barambwira ati tera jongle ndatangira ndatera atanu abahagije byarakunze noneho wicaye ntabwo naguye nyine yarambwiye njye nahise mubwira se nyine ishakamwe cyangwa yombi ahita ambwira ngo uko ubishaka kubona umuntu rero gutera jongera amanota atatu ari n'umukobwa wayiteraga kuri tapi sintetike hariya ari n'ubwa mbere uyibonye rero oya uyisenye nari narayibonye ariko twakundaga gukina muri nengo nyine cyane noneho ubwo nyine ntera amanota arangije avuga ko nta kibazo ahita avuga ngo njye kwiruka yanzaniye madudu muriruka mujye ku murongo hariya wa santire nyine mwirukanke mugere ku izamu mugaruke abwira madudu ngo umariremo ndashaka kureba uburyo yiruka madudu buriya niwe muntu bizera mu kwiruka haramwizeraga cyane arangije turiruka pa ekwaca madudu ashyiramo koko ku mutima yari umuntu kuko yashyizemo n'imiyaga nanjye mariramo nyine kwirukana nari mbizi ntago nyine twarirukanse cyane amariramo nayo mariramo yansizeho intambwe imwe nawe burahageze mbe ndahageze ko aravuga ati uyu mwana rero ashobora kuba afite impano umuntu umwe na madudu arangije ahita aduha baro noneho ngo ducengane twembi ati uri buyingezeho mbere mushake mu mucenga n'ikibuga cyose uyingezaho mbere niwe uri butsinze ntabwo noneho ndahambukana
Tuchara turacengana turacengana madudu ajya kwimugeza wapi nkaba ndamudefanze nanjye dusubiye yubwo turongera turongera madudu tambwa ati rero wewe nugera hariya uhite ushaka uburyo uyimugezaho umva nyine bari bamaze gukora imyitozo bari banananiwe nyine ariko nabwo ariko nyine nari mfite n'ubwoba ehe oya ntangiye gukina byose bitangira gushira nyagira nibwo nangize ubwoba cyane nyine ariko nyine ndi gukina numvishe byoroshye ndahagaka nkina ibyonzi ko nyine barareba ubwo nyine turakina nyimugezaho nyine umva amadudu ahita nkora radio nyimugezaho yarangije kucira avuga ahita atubwira ngo mutahe hari kuwa kane bafite inkweto za zino za sneakers zino zizamuye tuzane nambaye noneho ahita avuga mutahe hari kuwa kane bafite match kuwa gatandatu kuwa gatanu urumva ni déclassage noneho bahita bambwira ngo kuwa mbere nzaze mfite n'imyenda n'inkweto byose nyine nuzi ndi tayari byose ubwo nyine kuwa mbere nyine ubwo ndataha mbwira musaza wanjye ati tibanyemeye wawundi twajyanye ati ntago yoroheje ni umwana azakura agere kure pe ubwo kuwa mbere hageze noneho aranyizanira bambwiye ngo bya godiyo naje banguriye godiyo nshyashya banguriye jezi hasi no hejuru nyine nk'umukinnyi nk'umuntu nyine waje manza wari waje kubona nariyogoshesheje mfite bakoze akaretushe nyine ntabwo ibyo by'imisatsi ntabwo nari mbizi ngo numve ngo gusa njye numvaga ugomba kungura godiyo ibindi na jezi ibindi bikaza nyuma ubwo turaza ariko wa mbere nyine turazana ntabwo dusanga imyitozo igiye kurangira ko cyati se ko mukererwa cyane muzatuma kandi hano ntabwo tuba dukererwa nyine musaza wanjye aramusobanurira ubwo nyine nawe afata akabaro nyine kugira arebe ko kuko mbizi arangije turakinaho kuko nyine nabo bakunze gukina football tu ubwo birangije arataha nsigana na koca njya muri okari hajya nyine nkora ntahayo vakansi yarangira nkajya mu rugo nkajya kwiga yarangira nyine twarangiza amashuri nkongera nkagaruka bigeze ariko igihe cya primaire ndangije primaire kugira nze nyine nze kwiga nakina mu rugo batangira kwanga ngo sinziga nyine amurayise kigali banjyana he i Kamonyi Remera Rukoma ndanga urumva ngenda ni narageze mu ikipe ya mbere n'ubu naragiye ndebaho n'amamace make nyine mvuga ati iriya kipe rwose naratangiye gukora imyitozo kuca akabona ko nyine nshoboye ngakora cyane akajya abona ngenda nevuriwe umunsi ku wundi urumva niyo kipe nari mbashe kugeramo kumbwira rero ngo njyanye ngo iyo mu cyaro mbanza kubyanga mu rugo ati ntago wakina ntago wakwiga uguraje uhugira mu gukina ntiwige ko nyine nta bushobozi nari mfite bwo kubyanga burundu bahita banjyana kwiga Remera Rukoma ujya nagezeyo ahubwo nyine kubera ko Remera Rukoma hakina umukongwe nyine umuntu ukaze najya kuvuga ngo uruhi wowe ufite ingufu banshyira mu kademi kabo kari aho ngaho nyine mu bana ndangije nyine ajya nkora imyitozo mu cyaro ntabwo biba byoroshye imyitozo yabo bari deka nyine urumva nyine bagakina n'abahungu hagati yabo urumva nabo muri abo ngabo mu kipe abiri ntabwo byavuga byoroshye ngo wenda ndabonekamo bigeze aho ntangira kubona ko nyine ntari gukina ni ugukina imyitozo niba nyibuze urumva niba urya benshi mu myitozo si ubwo urumva kaba kabaye ariko nyine ngiye gusa sinshikine nkavuga ati uko bizagenda kose nzawukina ariko kandi nzasubira muri esi kigali ubwo nyine bigeze nk'umugengo cya hari imikino twakinnye ya coca cola turakina nyine nabwo nkajya nkina rimwe na rimwe bakanshyiramo bakongera bakankuramo nyine mu bintu nk'ibyo noneho bigeze nk'umugengo cya gatatu cya kabiri kigiye kurangira bahita bashaka gusinyisha nyine amarisanse nyine abandi bantu nanjye tugiye muri vakanse ndavuga ati ntabwo nzasinya risanse ninsinya risanse ntabwo nzabona ukuntu nsubira muri esi kigali tugiye muri vakanse kwa wundi nyine shampiyona iba ikomeje bahita bavuga ati abakinnyi bazagaruke
ngenda muri vacances w'umunyeshuri mperayo bahamagara mu rugo bahamagara umusaza wanjye nyine ahubwo se ko umwana ataje kandi ushaka kumukorera lisansi ukumbi naramaze kwambuka nageze mu rugo Nyabihu barambaza ngo kutagenda ugaya ngiye nzasubira nk'umunyeshuri bafunguye amashuri bafunguye nyine bari mu mwaka 2013 ngo noneho ngenzura ku ishuri n'umunyeshuri ndiga nige mu cya gatatu bajya no mu myitozo rimwe na rimwe sinyige kuko numvaga nacitse intege narabihaze mvuga ati so abantu batama imyitozo kandi ariyo yatuma ugera ahantu ushaka ni ikibazo nkajya nikoresha ariko bisanzwe nkikoresha nkiruka nkajya mu misozi da nkavuga ati nazasubira muri Kigali narasubiye inyuma kuko numvaga ariyo tageti yanjye kandi numva ko nzakina ubwo nyine birarangira 2013 irangiye nafashe ibyanjye n'akabirote kanjye uhita ncaho ndavuga ati ubwo niba atabyemera mu rugo ko nsubira muri Kigali ubwo nanjye football ndayireka nize mu rugo nyine ndabibasobanura ndabibabwira nabwo ngewe nshaka gukina kandi niga ntago bizambangamira mama na papa nyine barabyumva babyigaho babwira musaza wanjye aravuga ati rero reka umwana akore icyo ashaka nubona neza n'amanota mabi uzabimukureho uzabone ko umujyana umubwira ati ibi ntago ari ibyo kandi niba afite impano mureke noneho bageraho barabyemera ngaruka muri Kigali 2014 ndaza bahita bazana n'abandi bana nyine ko cyahita akora akademi noneho ya Kigali ahita azana ubwo yari yarambonyemo impano avuga ati hari abandi bana buriya bahari kandi bazafasha iki ya Kigali mu myaka iri imbere 2015 nibwo nyine batuzamuye nyine na returu bazamura abandi nyine byaterwaga n'uburyo muri guperforminga nyine ako nari ndi mu bantu ba mbere batsindaga n'ibitego ubwo ehe ndayijyamo nk'uruto nyine ngiye narabikoreraga narakoraga mvuga banzamure kabisa numvaga nyine nshaka gukina shampiyona bani mari barambonaga bakavuga ati nawe wabonaga bavuye muri nasiyonali ukavuga ati karabaye 2014 ubwo bagiye muri nasiyonali bakina na Kenya na Nigeria icyo gihe rero navuze ati mashe narayirebye ku Gisenyi navuyeho mvuga ati ngomba nanjye kugera hariya ntabwo ibyo by'amadolari ibyo ngiye narebaga ntabwo urumva amafaranga numvaga nyine ntabwo ibyo numvaga ari ibintu ahubwo ngiye numvaga nshaka naravuga ati ndacyafite akazi kuzamuka nkajya muri Kigali nkuru ngakina shampiyona ngakorera kujya muri nasiyonali urumva ni ibintu birebire ariko nyine navuga ko byagenda kose ningera muri Kigali nimba n'abansinyishije ngomba gukora nkagera no muri nasiyonali ndumva nyine nkumva mfite iryo shyaka mvuga ndashaka kuhagera hanyuma bakimara kukuzamura mu ikipe nkuru umwanya wahise uwubona wo gukina cyangwa nabo bagumye kugushyira ku ruhande nk'uko byari bimeze kamwe oya nyine baranzamuye kuko umva nayo ndi hejuru ndabyuka match ya mbere twakinnye ntago nabanje hanze gusa ntago yambereye nziza bambanje hanze njya munsimbuye ariko kubera nyine ntago ari ikipe ikomeye ako nyine urumva twe koca kuna yari ameze aravuga ati ikipe tuyikubite tuyihane umva nyine urumva ngiye bwari ubwa mbere mfite n'ubwoba nyine numva ari ibintu bikomeye kuba ngiye mu kibuga bwa mbere urumva nyine nari mfite ubwoba bwinshi nyine nawe bituma ntakina nk'uko ngiye nyine mbishaka nyine koca avuga ati buriya nyine aracyari umwana bizaza nta kibazo ubwo nyine match irarangira na kinyamita ya kabiri ntago byari bibi cyane ariko nyine gusa nayo natashye numva bitewe n'uburyo nkora imyitozo numvishe ko match n'imyitozo bitandukanye ubwo nyine birarangira ngenda amenye rimwe na rimwe nkabanzamo ubundi simbanzemo 2015 gutyo bivanze ako ntago naburaga kuri list nabaga mari nkanasimbura gutyo cyangwa abanzamo muri 11 nibwo 2016 bongeye bahamagara ikipe nasiyonali bahamagaye ikipe nasiyonali ntanye nari ndimo bahamagaye ubu baje gukora selection hano ujyamo nka rutahizamu nagiye nyine hari match nyine hari ukuntu nyine baba muri mu myitozo ariko utameze neza cyane koca navuga ati ngiye ntago rero ndibugutange mu bantu bazajya muri selection nuko ati koca mbabarira umpa amahirwe ibindi inzigaragaza nyine n'ibinanira nuko koca ati oya ndavuga ati koca wambabariye koko
Umba nyina njye nafite umugambi mvuga ati national gizabera nzayijyamo nzabandimo. Kuca hari match twadufite n'abahungu nyine match amekare kugira ahita atanga liste y'abantu bagomba kujya muri selection kuko nagore wari bu selection. Dukina match n'abahungu. Umba nakinnye match abantu baravuga ati kabisa liste nyine umve narayikoreye uwo munsi. Navuye mu kibuga bose bavuga ati nabakinnye bavuga ati coach liste yayikoreye mubabarire mushireho. Kocha nkira ravuga ati oke bagenzi bawe babibonye nabane n'abatoza nta kibazo ubwo nyine bisigaye nibyawe niba guselectiona nzagutoza muri national niba tagaselectiona ubwo nyine uzirwa nuko ravuga ati kocha nta kibazo tuza muri selection nyine hano bari bazanye abantu bagomba guselectiona harimo na Jimmy Mulisa nuri ya DTN undi muzungu nyine tu ubwo nyine baraza dukora selection ba selection abantu 10 babanje 18 hasigaye abandi ngo batandatu muri 18 sinabonekamo baravuga ati batandatu basigaye barangije bashyiraho nyine utuntu ibintu bya shooting ibintu nyibye ndavuga ati urumva nyine muri abo bandi basigaye bari bamaze gukora mu 18 hasigaye batandatu ngo badushyizeho hari ya baro ngo dushooting nubwo ndi muto nyine ntago mfite shot nakubise shot umuzungu yatavuga ati oya ntago uri yariwe nakubise poto iranyeganyega ahita areba natahira avuga ati abahita vivura ndabona uburyo wayikubise none ushobora kuba igifite ibibazo by'Uganda bure irapoto mfite ikibazo nyine barazihinduye kuko nari buyice kuko nyine nayo mva nayikubitaga nyine byange nagerageje ntabyo kuvuga ngo ngiye gupurasanga niba washyizeho ni shooting ni shooting hari ikindi mbaye muri abo batandatu bari basigaye nahise njyamo iyo kipe yagombaga gukina ni iyi iyo selectingaga y'igihugu twari tugiye gukina sekafa muri Uganda mwavuyemo nabi cyane ndabyibuka nabi cyane wibivuga ubwo nuvuga ngo watangiye gukina ikipe y'igihugu 2016 2016 Ari Kigali n'umwanya waratangiye kuboneka naraye waratangiye uri kuboneka n'agafaranga agafaranga ntangira kukabona nyine muri nasiyonali urumva nyine hanyuma muri icyo gihe rero bo uvuga ati nuriye indege hanyuma wagiye n'indege twagiye n'indege agafaranga watangiye kukabona ni iki si ubwo watangiye kuvuga ati none umupira ndawushimye karabaye naravuze ati nyine numvaga nyine twagiye muri kampu turakora urumva nanone ni indi selection yabaye bagomba gutwara 20 ehe ntabwo byari byoroshye umva selection nagiye ncamo zari zikomeye ubwo icyo gihe ya nyuma agomba guhura na bani mari na ba bose n'abandi bose n'abandi muri kamonyi n'ibiki byose nyine urumva yari kampu ikomeye bagomba guselectiona 20 turi 26 urumva batandatu bagomba umva noneho nari maze kurenga aho ngaho ndavuga ati hano rero ntabwo biba byoroshye nasiyonali biba ari ibintu bikomeye nyine wowe ntabwo uba ubizi cyane ariko ugeze mubona abakinnyi bakuru uburyo ibintu biba byifashe uvuga ati ntabwo burya ari AS Kigali birakomeye ukabona abandi bantu bakaniye uvuga ati rero uhita utangira nyine no gukura ukavuga ati nimba bano bakuru mbazi ko mbemera ukabona nabo bakaniye ntabwo byoroshye ndavuga ati ngomba cyane uvuga ati arabona areberagaho mvuga ati ngomba gukora cyane njye nkunda gukora ndavuga ati ndakora uko byagenda kose muri abo 20 nzabonekamo tu abantu 20 nari ndimo ujya mujya Uganda duhita tujya Uganda hanyuma ku munsi wa mbere wambaye umwenda w'igihugu tubwire uko byari bimeze njye batuzaniye nyine tugeze muri kampu batuzaniye imyenda nabonye bikomeye wari wabona rya darapo nabaza mvuga ati noneho ntago nkiri wa wundi by'akazi uburyo uhamagara n'abana mwakuranye ukavuga ati mumeze mutaho muri oya numvaga nyine nkiri mu rugamba rukomeye nabonaga nyine kuba wambaye uriya mwenda ni uko wabikoreye ngo biharaniye ntabwo ari ukuvuga ngo uragenda bahite bawuguha ahubwo ni uko bisaba kuba wakoze numva ntabwo nabonaga uwo mwanya wo kubitekerezaho mvuga ati numvaga njye tageti yanjye ari ugukora nkamenya ko nyine nicaye muri iyo nasiyonali amaguru yombi urumva ubu akaguru kamwe kaba kari hano akandi kari hariya uvuga isaha n'isaha wasohoka rero numvaga nyine mu mutwe wanjye ari ukuvuga ari ugukora numvaga ari ugukora mpaka amenye ngo ndimo numva umuntu ayo yari ubwa mbere gufatisha biba bikomeye hariya se muri Uganda wagiye ubona utuntu two gukina nk'umuntu wari uje bwa mbere aho ngaho nagezeyo
Mace ya mbere kuko twakinnye match ebyiri. Mace ya mbere nakinnye nsimbuye. Na 15 ya nyuma. Njyamo ndakina nyine hakirarangira badutsinze 3-2. Ethiopia harya. Ni Ethiopia. Nabi. Ariko nyine mpita numva none ngize ikindi kizere. Ndavuga niba umutoza ashobora gutekereza akavuga yakareba kuri bench akavuga ati runaka yagira icyo akora. Numva nyine bimaye indi motivation ndavuga ati n'ubutazi ko nanabanzamo numva nyine ko atari ibintu bikaze cyane. Ko nagezemo nago nyine mfite ubwoba ariko nyine kubera bitewe na match ndagiye nyine za championat avuga ati nago bikomeye cyane. Mpita numva nyine n'ubutaha cyangwa se bangire n'ikizere nanabanzamo. Ubwo nyine nahamvuze ati ubutaha muri national nishaka ibe mu gitondo n'uwo muhigo wanjye nahise mvuga mfatira navuga ati nishaka ibe n'ejo bongere bahite bahamagara 11 babanzamo mu ikipe y'igihugu igihe cyose izabera nzaba ndimo. Hanyuma muvuye muri Sekafa y'i Kampala wa mwaragarutse ugenda ugiye nkurikije aho natangira kubona ukina ni nko mu myaka nk'itatu ishize cyangwa inishize ariko mu myaka nk'itatu ishize hari ibitego wagiye utsinda ugasanga gisigaye sitwara igikombe kuko ndibuka nk'igitego wabatsindiye Rubavu bagatwara igikombe n'ubwo hari n'ikindi gitego watsinze bagatwara igikombe kuko cyabaga ari igitego kimwe kitishyurwa biriya bitego wagenda gutsinda Sigali igaterura igikombe kwa kunde bonaga bagiteruye ariko uvuga uti mu giteruye ku gitego cyanjye subwo wenda ushobora kuba waravuze uti wenda ikizere cyagarutse none mfite ijambo na navuga mu bandi nyine ikintu cya mbere nyine nge kugira ntsinde nuko icya mbere iyo ufite ishyaka ibintu byose urabikora ntiwumve ko nguriraye ngo iki hari ubona wenda igitego cyanabuze ako kuvuga ati nshobora kuba nagira icyo nkora wenda kikanaboneka urumva nyine kubona igikombe bagiteruye ari wowe bahaye intsinzi ni ibintu bigushimisha cyane urumva nyine ari ibintu bikomeye nyine gutsinda wenda n'abandi bavuga ati ni intsinzi ariko wowe cyane igitsinze wumva birenze kubona igitego kimwe ari nacyo kimwe ikipe yari yanabananiye bitoroshye nyine ari n'igikombe wumva nyine ari ibintu byiza nyine nyine kuvuga ngo mu bandi ntago bivuga ngo nawe tumva nyine agaciro kaje nyine urumva nuwakubonaga nyine hari ikintu kiyongera ariko nyine ntago ari kumva ngo byakomeye oya nka telefone ntiziyongera ziriyongera kuri WhatsApp usanga abantu benshi bakwandikiye utazi abaguhamagara nimero nshya nyine bakubaza se nyine ibintu byinshi nyine bari ni ibintu biba byahindutse nyinshi nyine abantu benshi utazi ukabona WhatsApp yuzuye ariko nyine ibyo ngibyo ugendeyeho ukirara ukavuga ati wagezeyo ntago buragera iyo ujya oya n'ubu ibyo ngiye bima indi motivation yo gukomeza ngakora niba ibyo bibaye umunsi abantu bakanyishimira abantu izina ryanjye bari kurivuga nkora cyane kugira n'ubundi n'ubutaha bazongere nyine baryumve niba byumve rimwe oya bajyaho nyine bajya bavuga ati wa muntu twiyeze kumva rimwe yagiye oya banshaka ngo nyine tubyike hanyuma uza muri East Kigali utubwiye imyaka ufite ni 20 nyuma tubwiye ko uzagira anniversaire harya rya 18 cyangwa 12 nibwo uzagira anniversaire imyaka 20 uracyari umwana ariko imyaka y'ubukure yo warayirengeje ibiri urumva na niyo gushaka hanyuma mu bantu wasanze muri East Kigali birumvikana hari abakinnyi wenda bakuru wasanzemo apana uvuga ngo bakuru mu myaka wa mukinnyi bari mukuru arambye mu kibuga babakinnyi wasanze mukavuga uti uyu muntu namwigiraho tubwire nka batatu umuntu wa mbere nasanzemo nyine numva namwigiraho ni kapiteni wacu ibanga rya Animari na kapiteni w'Amavubi Gloria Sifa Gloria undi muntu ni Shadia abo bantu nyine ni bantu nareberagaho nkavuga ngo ndashaka kuba nakora nyine narabarebaga nkabona ko nyine nanjye sha ahantu muri nzahagera ahantu muri nyine ndashaka kuhagera hari ukuntu nyine uvuga ati aba bantu nyine ubu nabubaha uvuga ati ibi bintu bakora nyine njye ikintu cya mbere nabakundiraga bagiraga ishyaka ukabona niba igitego cyabuze murashyiga baraka nyine naba ariko igitego mpaga kibonetse wumva nyine buri muntu wese ngiye nabaga mfite icyo mwigiraho ntabwo bose ari kuvuga ngo nyine nabonaga ibyo bakora ari byiza ariko nka gapiteni
kwa kundani mari yifata gucya cyabuze yituvuga ati karabaye ariko naje karabaye bundi mbanze ko niyo kiri bubura ari bukibone agomba kukibona nyine nkani mari we icyo kintu nakundaga kuri we cyane ni ishyaka natireye uburyo nyine yakubitaga nkavuga ati kabisa iyo nabonaga yiyereze navuga ati gitego turakibonye nago ateraga shote eshatu kitarajyamo nabo bavuga ati mwumva nyine igihe cyose ntari muto ariko nyine nkavuga ati ngenda ashaka kujya ntera nkari ra shote umva naza no mu myitozo nkajya namwegera nkamubwira ati ngenda ashaka kujya ntera nkari ra shote kamubwira akanyereka ukuntu baritera ukuntu biva he ni ugukora ibintu nk'ibyo nyine nkunda ngiye kubaza cyane nkavuga ati ntago navuga nyine ndagenda nkakubaza nkagenda nkabyiga nkagerageza nkamubwira se urabona nabishobora akaza tukarigira nanzaganaga ku kibuga tugakora imyitozo twenyine akanyereka uburyo nyine uyitera uteramo uburyo ibintu nk'ibyo Gloria yawe rero ni umukinnyi afite imbaraga ibitekiniki ibintu byose nyine nkunda uburyo nyine ni umusore mvuga ati ziriya mbaraga si uko koko mfite taye ntoya nzabigenza gute ariko nyine byose ibintu byose buriya ni ugukora ni ugukora mahirwe rero we nakundaga ku furaze yabaga mbizi ko nitubura igitego agomba gushaka fote cyangwa undi wese akayishaka ariko hariya agatera kufura avuga ati ngomba kugira ute ngomba kumenya uburyo ari ukuntu nyine bajyaga gutera kufura ngiye nkakwegera kuko urumva nibo baga babizi cyane cyangwa se koca twese akavuga ngo dutere usanga bajya gutera kufura uba wahagaze urumva kuneka iki se hariya nyine hari utuntu twinshi uba uri kureba ureba uburyo nyine agiye kuyitera ese burya ahagarara gute ese ayiteresha he kuko kufura ntabwo ari ugupfa kuyitera oya ntabwo ari ugupfa gushota rero njyewe nkajya nkunda nyine koca akavuga ngo twese dutere hanyuma akagenda areba abantu nyine babigerageza akabasubirishamo inshuro nyinshi rero ko mahirwe nani mari bakunda gutera kuko mahirwe akundaga kuzikaraganaga agashutinga uburyo ari buyitere ikagenda ijyamo urumva byaga bitandukanye nkavuga ati nimbona rero ashoti urumva kufura nayo isaba n'imbaraga n'ubwenge cyane uvuga ati ibiriya byombi nimba mbifite nzabishobora uvuga ati urumva ushobora gutera iyo kufura wenda ikaraze ako nta mbaraga garidiye akayifata numva bisaba kubanza ugakora iki kubyiga noneho nyine nkareba ukuntu bazitera noneho koca akavuga dutere noneho agenda abona atangira kubona ndi gutera zikajyamo ongera usubiremo akongera yaba iri kure cyane siyigere ifite imbaraga akavuga ati oke noneho tera hari inyuma ya kariya karongo ngatera zikajyamo gutyo nyine ngenda mbikunda mahirwe wamwigiyeho gutera kufu epe harimo abatoza bagutoje nko mu masegonda nka 15 tubiri umutoza uvuga uti umutoza kabisa yanyitayeho anyigisha ibintu byinshi ntari nzi kurusha abandi ni koca grace yanyigishije ibintu byinshi cyane kuko urumva naje ngitangira agenda anyereka ko nabishobora nyine akamotiva akavuga ati wakora ibi kugira ubigereho akamfasha nyine cyane kugira ngo ngere kure no kuba wenda abandi batoza baje basanga nyine hari ikintu mfite hari icyo nize yaranyubatse pe yabonye mfite impano nawe arayidevelopa nyine aranakwihanganira nk'umwana aranyihanganira cyane hari ukuntu ukora udukosa nyine ariko nyine ntabwo nakunda gukora amakosa cyane kuko nagerageza kurebera ku bakuru n'ubu ndacyabareberaho cyane iyo watashye iwanyu wagiye nka Nyabinyabu birumvikana ufite iyo za famiye si byo ufite iwanyu bukuru abantu mufite icyo mupfana wenda iburasirazuba reka tube tuharitse iyo wagiye nka Nyabihu abana ntibahurura bakavuga ati buja yaje nyine iyo mageze abatse nyine batangira kuvuga se ubu niwe ra ariko nyine kuko nyine muba mwarakuranye nyine uravuga ati ni njyewe naje nyine mukishima mugasangira nyine ibintu nk'ibyo bya bindi nyine cy'abantu mwakuranye urumva bya bindi byo muri bamwe nyine uhita nyine bo bahita batangira kumva bajya kureba bakavuga ati uriya aba umusitari ararenze oya nawe uvuga ati oya mwakuranye ugasanga bari kugenda bikandagira
Ugenda bikandagira ariko yabitewe nyine n'uburyo busanzwe nta byemezo ufite ukabona ntiwahindutse nyine uracyari wa wundi nubwo wenda babona uri mushya ariko nago bivuze ko wahindutse urwiyemeye oya ugerageza nyine kubereka ko muri kumwe nyine kugira ngo ibintu bigende neza hanyuma kwa kundi muba muri mu kibuga abantu baje kubareba harimo abagabo abasore za telefone avutubwiye ziba nyinshi watsinze igitego cyangwa bakubonye muri match uzimanaginga gute ku myaka ya 20 nyine urumva umurongo bigenzwe nyine nge imwe kuri WhatsApp wanyandikiye nyine ndamusubiza nyine bitewe n'ibyo ambajije tubikarangira wamamagara ukavuga nduka nka kubaza urinde tukavugana ati wenda ni umufana wawe gutya na gutya nta muntu njya nanga kwitaba kuri telefone yanjye nimero nazi niyo nubaha kuruta wenda n'uwonze rero nka kwitaba tukavugana hari aba bikurizaho no kuba bagutereta iki bintu nk'ibyo ako nyine ugomba kubimanaginga ukavuga ati ibi bishobora kunyangiriza akazi ariko nyine ukavuga ati oke wenda ntibishobotse ukamenya kuba wahakanira umuntu avuga ati oke nyine nuko nguko ntago njye ari ibintu bimbangamira ku buryo nyine biri butume binera stress oya ngusubiza bitewe n'ibyo mbajije niba ari igishoboka kirashoboka niba ari kitashoboka nyine nuko uvuge none hari akantu kumuje ati hari n'abaza rwose bikarangira guterese tuvuge umutipe wa mbere araguterese haje undi nawe azanye izindi kata nawe aragumvishe bose bari gutereka ubatandukanya gute ubumenya uri bwakire gute oya nyine abo ngabo bashobora kuza wenda ufiteho mukundana urumva rero ntago wajya hirya mubwiza ukora mubwira ati njye mfite umukunzi urumva se ibyo bintu bihita birangira nyine arabyumva none se uramufite cyane urugero rwo gutanga nanagwaga urugero nagwaga urugero ntabwo byashoboka uramufite cyangwa wenda uri kumuhisha kuko ejo bundi twaganiriye na mukuru wanyu kapitene atubwira ati igihe arahari rwose singiye kubabeshya ndamufite ubwo nibigira ukundi bigenda nzabamenyesha njye nawe mfite uracyari muri ya ntambara yo gutoranya ntabwo icyo cyanjye cyo gushaka nyine kiragera ubwo nyine uwanjye niba nyine gutora nyine nakubajije wenda ibyo tubireke abaje ngo ba bantu bavuze ngo baze ukabona birangiye fene uraguterese donc urumva ngo uramureka gutereta wenda uvuga ati igihe cyawe kirageze vaho undi nawe azaterete cyangwa ugine tubwire uburyo managing aba bandi baje baterete ubwo twabanje kureba aba bandi bose baza bavanze ababeshya abakubwira ngo uzadusure ibiki donc noneho ba bandi ya groupe y'aba bandi bagutereta tubwire noneho ukuntu bamanaginga ese nyine urumva ntago nese umuntu wese uje kugutereta ntago ari kumwemera wenda uba ufite uburyo ukundamo umutandukanye utubona n'undi kuganira umukobwa wabiyo ntago biyumva ntago wabiyoberwa nyine niba se akubwiye ngo aragukunda wenda ari umuntu ukubwira ngo aragukunda kumva ari ibintu bisanzwe rero iyo abonye ubifashe nk'ibisanzwe kandi wafite ashaka ko mukundana urumva nyine arabikubwira akubwiza ukuri akubwira ati oke njye naragukunze nk'inda mbera girlfriend ibintu nk'ibyo nyine ntabwo wabiyoberwa nyine wenda ushobora kubifata burage ubu akagera akakubwiza ukuri akubwira ati ni gutya na gutya rero ni uko nguko ariko nyine ntabwo bahuje wese se niko wagutereta ngo wenda ngo umwemere cyangwa wenda ibyo ukunda si ibyo akunda urumva nyine ni ibintu byinshi byatuma wenda utabakundana na hanyuma tujye tubona abakobwa kenshi bahura n'icyo kibazo cyo kumanaginga wenda abantu babaza aho bagana wenda niyo nama wagira abandi bakobwa urugero usanga umukobwa afite itara ugasanga wenda azi gukina vole ugasanga wenda azi gukina basket ugasanga wenda ni umwaterete mwiza ashoboye kwiruka ashobora gutwara igare neza ariko icyo kintu ugasanga kiramuvangiye kikamuvanga mu mutwe kubera ko tuvuge niba mvuze ngo duje wenda ni sheri wenda w'umuntu runaka wenda mushobora kugirana ibibazo wenda mbere ya match ugasanga murasiterere wajya mu kibuga baguhabara ukikanga ukagira ngo wenda ukabona mu kibuga ntuhari hari aho tujya tubona mu kibuga ukabona bamuhaye nka pase nka baro ya vore yamugera hejuru ukabona arikanze nyine ukabona ntahari ni nk'iyo nama wabagira kuko wenda ku myaka yawe wenda wabaye umusitari ukiri muto niyo nama wabagira kugira ngo bajye bamenya uko bamanajinga icyo kintu kiri kubikira kariyeri kuko ingero nyinshi zirahari nyine njye inama nabagira ni uko ikintu cya mbere iyo ukunda akazi kawe ukagakunda cyane bituma hari ibindi bintu nyine ibintu bidafite
bitagufitiye akamaro ubishyira ku ruhande. Aba niba ufite gahunda yo kuvuga ati dufite imyitozo wenda nimugoroba saa kumi. Mu gitondo ukabuzi ngo ugomba kuruhuka, niba uvuye mu myitozo uraza uruhuke, umenye igihe uvira kuri telefone uvuga ati okay ni wenda ni saa tatu n'igice ngiye nkaba ndaryamye. Urumva ba bantu bagutesha umutwe, urumva ntabwo uhamagara nyuma ya saa tatu n'igice agasanga ntumwitabye ejo yabikora ate n'agasanga nyine acika intege. Urumva wowe ni gahunda yawe uba ufite. Niba mu gitondo ubyutse ukavuga ati ngewe ndafite imyitozo kabiri, wenda mfite imyitozo ya ekipe mu gitondo mfite kwikoresha. Urumva nyine umwanya wo kubaha abo bantu ni muto. Uba muto. Uba muto yakuruta wa wundi wahaye ka kazi kawe. Rero urumva iyo uhugiye muri icyo kintu urumva nyine ntago nyine ntago abo bantu babona nabo bagufatisha. Iyo ubahaye umwanya niho usanga nyine ari ibintu byinshi nyine wagiyemo nyine bitagufitiye umumaro. Icyiza menya ngo niba ukunze ikintu kijyemo kandi hagira ibyo wirengagiza kugira ugera aho ushaka kugera, nuko ari byo buri mwe na rimwe wirengagiza kugira ngo ugere aho ugera. Urumva rero nyine utazi kubimanajinga gutyo ukumva abo bantu akazi kawe karapfa. Muri gahunda z'imikino hari aho tugenda ugasanga najya muri basket muri Kigali nasangamo abakinnyi mukinana, najya muri volley sports stade nasangamo abantu mukinana. Waba ugiye nawe ugiye umwanya wo kurinda imikino cyangwa wenda ukaba ufite nk'ikipe fano kuko ubushize tuganira n'andi maratu bwati ngewe APR rwose n'umusanzu nawutanga ati ni ikipe mfano kuva rwose nkiri umwana muto. Wowe nta hanze nyuma yo kuba uri umufana wa AS Kigali kubera ko ni ikipe y'akazi kawe nyine ukoramo hanze, tujya twavuga ko ahagaze gute mu bijyanye na siporo? Njye nkunda ntabwo nyine wenda indi mikino njya njya kuyireba kenshi mba nibereye mu rugo tu, ariko nyine mu bahungu mfana APR tu nanjye niyo mfana. Watanga n'imisanzu se nk'uko pe nayitanga kuko kuva nyine hari ukuntu ukura uzi ikipe njye ntari nza APR niyo nzi ntayindi buriya. Ubushize rero kapiteni wanyu aratubwira ati Jaberi rwose yari hariya mbavuga nti ibitego turabibonye, ariko yatubwira wowe nta mukinnyi uvuga uti muri APR rwose avuze ati ndagiye twanamuha n'imirima ariko akaguma. Njyewe umuntu nakundaga akina muri APR na kuntu ngunda nyine n'uburyo akina ni Savio. Njyewe nyine nkunda uburyo aba afite ishyaka n'uburyo nyine nyine ubona ushobora kuba ugendera guhenda kuri taye. Oya ntabwo ari taye nini ufite nyine nabyo ndabikunda kuri, ariko gusa nyine agira ishyaka sitire ye n'uburyo akina nyine ndabikunda. Buriya ni umukinnyi ushobora kuvurungutanya ikibuga cyose akakirangiza ashaka igitego afashe ekipe aho byapfuye akagaruka agafasha abadefanseri. Nyine ndabikunda cyane kuko nanjye akenshi niko nkine. Numva nyine ari muri APR nubwo atakinnye cyane, ariko nyine numvaga ari muri rero numvaga ajya muri APR. Ahageze nubwo bitabaye byiza cyane yakinnye gake, ariko nyine njye narabikunze. Ni ukuvuga noneho i Burayi se ntushobora kuba wenda ufite nk'agakipe wifanira? Aya ntabwo njya ndeba match, ni gake cyane ntabwo nkunda kureba match z'i Burayi, ariko kuba ari ikipe afana akavuga ati ngiyi nishaka ibe irimo abantu ntazi. Njyewe ahubwo nikundira Cristiano, ntabwo mvuga ngo hari ikipe mfana. Oya, imibereho ya Cristiano n'imikorere ye wenda ni iki kiguru? Njyewe ikintu mufatiraho urugero cyane ni uko akunda gukora, akunda gukora ibyo akora byose ababishyizeho umutima, bari fokasi ku kintu nyine arimo. Rero nanjye ndabikunda cyane, ibintu byose rega biva mu gukora cyane. Rero nawe ndabikunda, niyo mpamvu nkunda no kumureba uburyo akora imyitozo ikoresha cyane bishoboka, nawe ndabikunda. Icyo nicyo kintu mwigiraho nkavuga ati kabisa. Ariko njye mfite ikibazo cy'amatsiko, iyo tuganira n'abahungu batubwira ko iyo tuganira n'abahungu cyangwa abagabo bakina football batubwira ko nyine abo bireferaho ari n'abandi bagabo nyine bakina umupira, kandi dufite abakobwa n'ubundi bafite umupira bafite amazina ku isi. Undi uwo nkundamo bafata mbere ni uko twari tuvuze umbajire mwubwira mu bagabo nyewunda ziza atashora umunyanijeriya. Nyine ntabwo nkunda kureba wenda match zike, ariko naramubonye akina n'u Rwanda naramubonye, kandi mva n'ibigwi bye kandi dukina umwanya umwe. Ujya umukurikira kuri Instagram se ngo urebe biriya bintu byayandika
yajyandika ibintu bisekeje nago oya nago nkoresha Instagram kubera ako nayikubonyeho bisigaho nyine ni kera nyine ariko nago nicyo giye kera ako nyine ubu nago merukaho uzajyeho mu following agira amagambo nyine yubaka abakobwa cyane abanyafrika nzajyaho hanyuma turebe mu buryo wenda sport y'abakobwa yubatse mu Rwanda n'uburyo wenda mufatwa mu buryo mufashwa wenda tubwi mu kipe cy'igihugu cyangwa se mu club ubona wenda nk'umukobwa umugenzi wa mugira inama yo kuba yaza muri sport muri football nge ukobwa nabagira inama yo kuza cyane nubwo nyine wenda bitaragera kure ako nizo nzira ko nyine uko wenda bakuru bacu bagiye batangira ntago ari kubu ngubu bimeze ako nyine umuntu ubishaka cyangwa ubikunda nge namugira inama yo kuza sport ituma hari ibintu byinshi bitakurangaza ugira ukaza ugakina rwose ubaye ufite impano n'ababyeyi baba bafite nk'abana babikunda ntibazababuze bazaze n'akazi nk'uko ujya nk'umubyeyi ajya mu kazi ku kwezi agahembwa urumva n'uwo mwana arakina akagira ati akajya anahembwa akaba yafasha umubyeyi we akaba yakwiga kuko akenshi turiga batwishyurira urumva rero urumva niba umubyeyi utari kumukonsoma ku mafaranga y'ishuri urumva ni ikintu cyiza uri kumusayidira urumva mbese icyiza baza bagakina agapira ariko hari igihe usanga nk'akazi akenshi tubamo cyangwa se ugasanga wenda nk'umuntu n'umwarimu akavuga ati umwana wanjye ntazaba umwarimu naho umwana wawe uvuga ati igihe nzabyara umwana wanjye namusunika akajya mu mupira w'amaguru cyangwa nawe ubu bamuvuga ngo umwana wanjye ntazamenye ko nanakina njyewe abaye abikunze namufasha kuko nshobora kumubwira ngo nakine umupira wenda atari yo mpano ye ntabwo namupushinga ngo ugenda muri ibi oya ariko mbonye ariyo mpano afite nabimufashamo cyane akabikora nkamwerekera ariko baye ari ibindi yahisemo nibyo bindi nabimufasha ariko nyine abaye ari siporo byo byanshimisha kurushaho abaye akina umupira w'amaguru byanshimisha cyane namufasha hanyuma gutyo mukina hari abana baba mwarakinanye mwarahuye mu bigo bitandukanye mukina umupira hari abo mwarahuye mu marushanwa atandukanye ukagenda ugira inshuti nyine z'abakobwa bagenzi bawe tubwire nk'inshuti eshatu zavuga ati abangaba eba niyo nakubiswe niba baba babizi nta wundi muntu ushobora kubimenya batatu batatu ntushaka kutubwira umwe mba mvuze batatu kugira ngo wenda bitaza kuguteranya nabo oya nta kibazo nanabavuga si inshuti zanjye se wa mbere ni ibanga ryane mari niba nyirigira sifa na kapitene w'amavubi gloria ni abo bantu rwose byakaze nyine tubabwira ati ibintu bimeze nabi ushobora no kumubwira uti hari umuhungu uri kunereta ati ibintu ari kunyizeza mu ndebe rero bibaho ukabumva abashuti bawe wese ububizera ububizera nyine tu nyine aba ari abashuti bawe bizera hanyuma nka gutya wicaye nko mu rugo wenda imyitozo irarangiye uri gutekereza ku bundi buzima busanzwe wowe wumva wenda nuvuga ati wenda imyaka yawe cyari mito kuko wumva mbona ufite nk'indi myaka nka 20 ugikina umupira uba uvuga uti wenda nindangiza gukina umupira wenda tugiye kubiza accountant kuri ati mu mupira nzahita nkuvamo burundu cyangwa wenda hari imyaka nzageramo ngatangira kwiga wenda ibyo gutoza byo kuba nagira nte birashoboka ntabwo nzahita njya kure cyane ako njye mba numva bibaye byiza nko muri universite nakwiga siporo urumva rero muri siporo habamo ibintu byinshi ushobora kuba umutoza ushobora kuba umusifuzi ushobora nyine muri universite rero birashoboka ko nabyiga ubwo nyuma yaho ngaho niho nzagenda amenya ngo bimeze bite ntabwo aka kanya nahita nkubwira ngo nakora iki hanyuma utubwiye ko mu bantu ukunda uburyo babaho hanze cyangwa se uko bakora harimo Aziza Oshowara w'umunyanigeria ukina ikipe ya Barcelona iwabo muri Nigeria afite ikigo fondasiyo yubatseyo ifasha abana b'abakobwa bya siporo harimo n'ishuri baba abana bakeneye kwiga bakiga banakina umupira donc agafasha nyine community wowe wumva uramutse ubonye ubushobozi ni iki kintu wakorera abana b'abakobwa mu Rwanda njye mbonye ubushobozi ikintu nakora hariya naturutse nahita amashinga nk'akademi Nyabihu hariya paripari za mukamira ugahita wigaragaza hariya mu bigogwe neza hariya kuri kariya kabuga kariya kari ku muhanda ahita amashinga
ikipe mbese ni nka academy nyine binasha bajya bazo bakiga bakagira ute byose buri kimwe cyose bakibona ni inzozi ufite ni inzozi mfite nita mu ndigwiriye faranga nge ndigwiriye nahita mbikora ni ibintu nyine mba ntekereza hanyuma reka dusoze mu kiganiro twagiranye se hari ikintu wenda wumva dushobora kuba twasimbutse ariko cyagirira akamaro abari badukurikiye cyane cyane abakobwa nibo tuba tubwira ubu ngubu mba nabagiriye inama nta kindi cyabafasha nyine n'inama kandi na ndumva nabivuze gusa nyine ukunda umupira w'amaguru kabisa azaze hano umutoza wese wegereye ubonye uri n'umukobwa aragufasha ahita gufata akagufasha niba ubikunze kabisa urabikora bisaba ubushake ukabuta ibintu by'ubukobwa cyane nyine ukamenya ko ari akazi by'ubukobwa ubishyize ku ruhande none se waza useka wikinisha rega bisaba imbaraga nese n'ubizi nyine urakora ntabwo hazamo ubutesi aba ari akazi nyine ese nta kazi na kayikeye ufite wenda ugasanga wenda bitumare wase tujya wenda Ronaldo oya abo nyine numva bitwa ba Messi ba Ronaldo oya ntako inyugurike oya ntako ntako ni duca nayo gusa nayo nimero gatatu se nkubona na buri gihe wambaye muri club n'amavubi hose iva he wayikomoye nyine nkizamuka niyo nambaye okay ubwo rero nyine mfatiraho nyine yabaye nimero y'amateka tanyambara gutyo n'ubu rero ntawayipfa kuyimpindurira keretse habonetse abapro bandenze bo mu mavubi wenda bakayinyaka ariko nyine bava n'izuba zawe ntabo nyine urumva bazaba ari abana kuri wowe rero urumva nyine nahise nyukunda uwuzi duja azi ko yambara gatatu ntabwo nkunda guhinduranya niyo nambaye ndakeka ari uhora umbonana duja reka tugushimire ku mwanya waduhaye kandi nizere ko n'ubutaha nitugira ikindi gitekerezo twunguka tuzaza kukureba rwose nta kibazo nawe murakoze Hi guys, nitwa Ruberwa Emmanuel, nkaba ndi umukinnyi mu cyiciro cya mbere hano muri shampiyona y'u Rwanda. Kurikirana amakuru y'imikino kuri Halftime Akadomo Rwanda.